Aya Jye nongeye nigarukiye none umusobanuzi wigize uzo ku kamere, kuko naje ndi gutegura mama we agasobanuye. Reka dukomeze. Dutangiye hari indege zari ziri kurwanya dinazoro. Hari dinazoro yari iri aho ngaho, ikinyamaswa cyiza cyaciraga umuriro. Indege yari iri aho, byari biri kurasa ibikompora. Iyi ni intambara yabaye kera, ndetse muri iyo ntambara hari dinazoro zaciraga umuriro. Barakwereka generali yagiye ku ruhande. Unit zose munyumve mwese, mumanuke Nyagatare, hari icyateyeyo mama we. Abasirikare bahita bimanukira mu ndege. Reka tuze turebe. Abasirikare bahita bicomeka mu ndege vuba vuba. Generali ati: "Mugende mugesha, dore cya dinazoro mu mujyi kirimo kirabangamira abaturage mama we, kirimo kirasenya inyubako, noneho kikagenda gihutaza utumodoka, gikubita utumodoka kuri etaje. Dore etaje y'abandi igira hirima mama we. Ibi bintu ntabwo tubizi inaha. Dore ukuntu kiri kugenda cyangiza umujyi. Iki kintu ni igiki mama we? Ndebera nawe ukuntu umujyi wa Nyagatare wabaye. Dore ukuntu ikintu kirimbuye etaje yo mu mujyi Nyagatare mama we. Barakwereka ikintu kiri kwitugatuga, barakwereka kajugujuga ku kanya, kajugujuga ku kanya. Dore imiriro, ikintu bagikubita amasasu ntabwo cyumva. Kajugujugu zaraje ziza ari indundi. Kapiteni na generali batabariye ukuri. Indege zigitangira aho, dore amakompora, dore amakompora. Giterura akadege gihita kigakubita hasi, giterura kandi kigakubita hasi. Ikintu ni kinini, ikintu ni kinini bwo, ikintu ni kinini mama we. Dore ukuntu kirimo gusanza cyane, dore ukuntu kiri kuzigama. Ako kanya generali yohereza umusada mama we. Dore generali ngo yohereza umusada Nyagatare. Dore imodoka z'intambara ngo zirimanukira. Dore ikintu cyatangiye kuzisanza mu mama we, cyahise kigera muri za modoka, imodoka zitangira kukirasa. Ikintu ntabwo cyumva amasasu mama we. Reka turebe. Ikintu kirinamira, giterura akamodoka. Reba ukuntu giterura akamodoka mama we. Dore ukuntu cyahise gisanza akamodoka mama we. Reba ukuntu ikintu kimeze, dore ukuntu kiganaganika akamodoka n'akaboko kamwe, gihita gikubita za modoka zose zirashya, kimwe kudunda hasi, zihita zimeneka mama we. Ako kanya indege zatangiye kukira. Dore ibikompora ku kintu mama we. Indege zaragiteraniye, zihita zikikubita ibikompora. Ako kanya mama we, gihita kiryama hasi, ako kanya gicika intege. Dore ingabo zihita zikizenguruka, zihita zitangira kukirasa. Fire, fire, fire! Bari kwibanda ku mutwe gusa kugira ngo kitaza kuza kubasimbukira. Dore ikintu gicika intege mama we. Ikintu noneho bahise bagihasha. Ako kanya hahita hamanuka izindi zo mu kirere, zihita zicyambika iminyururu, bashaka kukizamura. Barakwereka indege zahise zimanura iminyururu mama we, bahita bakizirika vuba vuba. Ingabo zihita zimanukira ako kanya mama we. Ikintu bahita bakiboha iminyururu, bahita bakizamura ku ndege hejuru, barakijyana. Dore indege zihita giterura cya kintu, zigikura mu mujyi wa Nyagatare hafi ku isoko, barakijyana bagitereka ku bwato bufite ikibuga cy'indege mama we. Bawuteretse ku bwato bufite ikibuga cy'indege, indege yita yigendera. Abandi basirikare ku kanya bahita baza kukizirika n'iminyururu. Dusize abasirikare baje kukizirika. Utaza gucikwa na episode ikurikira. Cawu cawu.